Ahagana hahandi nahageze, banguka tujye muri za deal zanjye nawe, kandi ntunkerereze. Ubu ino minota niyo kujya kurya ibyana. Banguka ugize vuba, kandi nta n'amagambo turi bugirane nawe. Salama G, Bimeze bite? Bimeze neza. You think say they Harya wise? niwe twari turi kuvugana? Mumu man. Tugende. Reka mbanze muhamagare, reka mbanze muhamagare. Muhamagaye ntari Tuze bimuhamagaye. kugenda tutamuhusha. Muhamagaye. Buriya kujya kureba icyana ukagihusha, Cyane ari nibyo rwose. Irabu guhusha icyana. Reka mbanze tumuhamagare, tumuvugishe. Tutinze guca mu nyabugo. Cyabo nyine inama ni ariko wasanga ari Iki iciyemo we. Ntabwo. Iciyemo. Ngiye kumuvugisha rero nagira isoni, reka tumukupe baribwiriza aho musanga, ndahazi ubu. Ubu Yahamye. Wamuhamagara, uzamuhamagara nanjye hano bakampamagara. Eh? Uzamuhamagara hano nanjye bakampamagara. None se njye ndabizi, ngiye kumuhamagara umwana wanjye ukaba umperekeje tukajya kumurya, we bari kuguhamagara, njye ndabazi. Uretse ko ariko n'iyanjye reka muhamagare, reka Gusa se ko nari mpamagaye wowe? Reka muhamagare uno muntu, ujye uhamagare turebe. Ndibeshye. Aramuhamagaye, ndabizi ubu ngubu. Handitseho mutima. Mutima. Ubu ntabwo ari ikintu. Ese si mutima? Uyu mpamagaye ni mutima, mutima wawe undi afite ibibuno. Ariko afite nyashyi wa muhungu. Ariko ntabwo ankunda. Afite nyashyi nk'izi ngizi nyine. Ariko nzamwihomaho. Afite nyashyi afite. Nda ko kari wowe. You think say they wise? Bigenda dute? Mumu man. Si wowe twari turi kuvugana? Eh? Umusaza si wowe. Yeee, zegera nime nivugana na Claudine mama. The Bluetooth device is Baba we, ready to pair. ngo ndi inyana y'imbwa. Ahubwo turahita Yanditse umutima wanjye ndamubuze. ndaguhaye nyine. Hambirwa amagaya manyo. Urabona ukuntu mvugije ibyana? Reka njye kujya icyo mburira mu nzira nacyo ndagifata ku ngufu, mushuko wanjye. Genda kakazi. Ndagowe, reka gutukwa nabi. Ese noneho ndakuraho uwo neretara nako si ukumutereta ni ukumurongora? Reka gende ndamukurayo bahungu. Akana mbonye hariya. Ubundi foto ndagenda. Bite byawe sha? Amakuru yawe? Sha, kano kandi. Ndakubonye, ndakumukunda. Ibyawe se wanyishyuye? Ni mwiza, ni mwiza pe. Ndagutereka rero tugende mu kigo. Kujyana ariko ndakaguzi, ndakujyana urabirangiriza mu kagace kanjye. Nta kibazo uzaba ubonye. Ibi ni ibiti mwakabyarana kuko ruriya runtu bararundose.